Hari igihe mu gitondo uhamagara umuntu mufitanye gahunda akakubwira ngo wowe wihanganye gato ndi kunywa ka cyayi ndaje. Nawe hari igihe wumva wafata ka cyayi n'umugati by'ijambo ry'Imana, ariko ukabura uburyo wisomera Bibiliya bitewe na gahunda nyinshi zitandukanye uba ufite. Reka mbigufashemo ngusomere ijambo ry'iki gitondo. Bana natwe, kora subscribe kugira ngo tuze tubana muri video zitandukanye. Evangeliste Salome Iradukunda nguhaye ikaze. Ijambo ry'Imana ry'igitondo. Zaburi y'118 umurongo wa 24. Uyu ni wo munsi Uwiteka yaremye, turawishimiramo, turawunezererwamo. Bavandimwe, uyu munsi ni impano nshya twahawe n'Imana. Iyo duhagurutse mu gitondo turi bazima, tugihumeka, tuba twibutswa ko Imana iturinda kandi iduha amahirwe yo kubaho. Igitondo cyose kiba ari intangiriro nshya. Biba ari umwanya wo kongera kwiyegurira Uwiteka, gusaba ko atuyobora mu byo dukora byose no kudufasha gukomeza kugendera mu nzira ze. Amen. Twibuke ko ibyacu byose biri mu maboko y'Imana, kandi iyo tumweguriye umunsi wacu awuzuza amahoro, agakiza n'umugisha. Nawe ushatse wavuga ngo amen. None uyu munsi dukora iki? Duhaguruke dushimira Imana kubw'impano yo kubaho yatugeneye uyu munsi. Dusabe ko ituyobora mu kazi kacu, mu rugendo rwacu no mu mibanire yacu. Twizere ko uyu munsi ari wo kwishimira no kunezererwa ko Uwiteka ari kumwe natwe. Hanyuma rero ntabwo nasoza ntakubwiye ngo senga iri sengesho ry'igitondo kugira ngo uyu munsi wose wirirwane n'Imana. Isengesho ry'igitondo. Mana Data wa twese, turagushimira uyu munsi mushya waduhaye. Dufashe kuwutangira dufite umutima w'ibyishimo n'ishimwe. Turagusaba kuduha ubwenge, amahoro n'uburinzi muri byose turi buze gukora. Twiragije mu maboko yawe kandi twiringiye ko tuzabona ineza yawe muri byose uyu munsi wose. Tubisabye twizeye izina rya Data wa twese. Amen. Mugire umunsi mwiza uherekejwe n'ineza n'amahoro biva ku Uwiteka Imana Data wa twese. Iryo ryari ijambo ry'Imana ry'igitondo, ka cyayi n'umugati wakirirwana ukumva umeze neza mu bugingo bwawe. Naho ubundi njyewe nari Evangeliste Salome Iradukunda. Ciao ciao.